Mbahikaze muri sukuraro ya none. Sinabasha gushimira uko bikwiye. Uri umubyeyi wampaye byose. Udategereje inyiturano. Wahoraga ubyuka mu gicuku cy'ijuru. Ngo urebe ko abana bawe bameze neza. Ibyo ntibyakubuzaga kuzinduka. Utwereze ku ishuri. Wadutekeraga. Ukatumesera imyenda kabone nubwo wabaga urwaye. Ntibitaga ku munaniro n'intege nkeya wabaga ufite ngo bikubuze kudushakira ibidutunga. Kaba niyo habaga mu mvura nyinshi cyangwa se izuba rikabije, ntabwo wigeze uterwa isoni no kujya kuduhahira, kuducira inshuro. Kaba niyo habaga ari kure, bisaba imbaraga utari unafite, ariko uhetse barumuna bacu. Mama, ntusanzwe. Ubu nibwo ntangiye kubona imbaraga n'urukundo wadushyiragaho uri umusingi w'ubuzima bwacu. Mama, urantangaza cyane, sinabona uko mbikubwira. Nakwigiyeho kugira ubumuntu, warakoze kunyigisha ikinyabupfura no kwicisha bugufi. Ntangazwa cyane nuko utigeze urambirwa mu kazi gahoraho ko kurera abo wabyaye, ubatekera, ubakorera isuku mu rugo, ushaka ibizabatunga n'ibindi byinshi. Kintangaza ariko kurushaho ni urukundo wabikoranaga kandi ukabikora neza ku gihe. Siniyumvisha uko wabigenzaga. Nagize umugisha wo kuza mu buzima ari wowe nyuzeho. Uri intwari igihe uriho ndetse n'igihe uzaba waratabarutse. Mama, nakubonye urukundo rwinshi atari kuba wabyaye gusa, ahubwo kuri bose. Wanyigishije kwihangana mu gihe kigoye, kwihangana ugira kwerekana ko koko wari ukwiriye kuba umubyeyi wacu. Turacyagukeneye kandi uzahora dukeneye ubufasha bwawe. Warakoze kuba hafi yanjye mu gihe nabaga mbabaye, ndetse no kungarura mu nzira nziza igihe nabaga nayobye. Mama, nibyo umunyarwanda yaravuze ngo akabura ntikaboneke n'inyina w'umuntu, ariko tugusezeranije ko tuzatera ikirenge mu cyawe kandi ububyeyi bwawe ntibuzibagirana.